Hello guys, ndabashuje mwese umuryango mugari nikaze kuri Cynthia Cici TV show. Hari amakuru ari gucicikana hirya no hino, niyo nagira ngo tuvugeho. Narwaye grippe, muraza kunyihanganira, ariko gutura ku muhanda ni ibibazo mwabantu mwe. Haraciye kamyo kubera ko rero ijwi ryanjye riri hasi nkumva ntabwo muri bunyumve. Ubwo rero muri aya makuru ari kugenda acicikana, nagira ngo twivugire ku makuru nk'uko mwabonye amafoto ariho hariya, nibo bantu tugiye kuvugaho, Scovia ndetse na Kasuku. Rero ibintu bya Kasuku na Scovia Mutesi ntabwo nabura ikintu mbivugaho pe, kubera ko biriya bintu ndumva narabibonye ejo, narabibonye nanabyibazaho ibintu byinshi, ariko ntabwo nabona ikintu mbivugaho. Ikintu cya mbere maze kuvuga, Scovia ndamukunda, mba numva rwose mbona akora ibintu byiza, akora ibintu twese dukunda, abantu benshi baramukunda kubera ibintu akora, ibiganiro agira, research, ukuntu ajya kuri tele atwereka utuntu turi update, ibintu nk'ibyo. Ariko nta muntu udakosa buriya mu buzima. Ngewe reka mbanze mvuge kuri Scovia na Kasuku, ndaza kumuvugaho. Kaduhere kuri ngewe nta ruhande na rumwe mbogamiyeho, ntago ndi kuvuga ngo uyu ndamushyigikiye, ngo uyu ndamushyigikiye, no. Ngewe ndi kuvuga kuri side zose nkurikije ngewe uko mbyumva. Ko umuntu agomba kuvuga uko abyumva, bitewe ikibi nuko hari ikintu kiba uri gukora cyangwa uri kuvuga, ariko kuba wavuga uko ubyumva njye ndumva nta kibazo kirimo. Twagiye reka mvuge kuri Scovia. Scovia yarabizi neza ko we na Kasuku bafitanye ikibazo, sibyo? Ko yarazi ko rero we na Kasuku, nuko Kasuku yabivuze ko yarazi ko rero we na Kasuku bafitanye ikibazo, ntabwo nk'umuntu w'umuyobozi yari kujya mu kiganiro nimba hari ibintu babonaga ko bitagenda neza, hari abantu bakoresha social media mu buryo butari bwo, ntabwo yari kumutangaho urugero, cyane ko yari azi ko hari utubazo bagiye bagirana, nk'uko Kasuku yagiye abigarukaho avuga ko bagiranye ikibazo kuva kera, kuva igihe Kasuku atangira kuvuga ibye, atangira kuvuga kuri Ingabire Victoire. Ubwo rero asobanura ko n'impamvu yamurakariye ari uko Victoire yari inshuti ya Scovia, noneho bafungiwe muri gereza imwe, akaba ariyo mpamvu yamwitwayemo umwikomo, cyangwa akaba atarishimiye nyine uburyo yamuvuzeho. Ntabwo nzi icyo kiganiro, ntabwo nigeze nkireba, cya Kasuku yakoze avuga kuri Victoire, ariko yabigarutseho avuga impamvu, avuga nyine n'ikintu nyamukuru bapfa hagati yabo. Rero nk'umuntu nyine, umuntu utuyobora ntabwo nyine yagakwiye kujya kuri Muzaye TV ngo avuge umuntu ashyiremo n'izina. Byari byoroshye kuba yatanga urugero ku bandi bantu, cyangwa kugira ngo atagira n'umuntu n'umwe akomeretsa, akaba iryo zina yaritsinda ntarivuge. Si ngombwa ko uvuga umuntu nyine ngo uvuge n'izina nyine. Iyo uvuze izina ry'umuntu uba umeze nk'aho uri kumwataka. Nabonye Jackie yabivuzeho, aravuga ngo babuze, ngo hari ahantu yari ari nyine ari gutanga ikiganiro abivugaho, arangije agera aho avuga ngo ntago yabonye ngo ikintu ngo kirimo ngo cyatumye ngo Kasuku arakara. Oya, kirimo, kuko nta kuntu umuntu nyine yakuvugaho ngo gutangeho urugero, cyane ko ibyo bintu ari gutangaho urugero bitari byiza, kandi ikindi mutanabanye neza, nk'uko yabivuze avuga ko amwikanga, amutinya, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero tumuveho, noneho tugaruke kuri Kasuku. Turasoza kuri Professor. Hari umuprofeseri nakunze cyane wakoreshejwe na Claude, yavuze ibintu byiza cyane, aranabisobanura neza, avuga ko abantu bakwiye, ariko ibyo ngibyo turaza kubivuga turi gusoza. Kasuku rero nawe ufite ikibazo kimeze nkaho ariko ntarava kuri okay reka mbivuge muri
kwa Kasuku kuko byose n'ubundi ni kimwe ko ni Kasuku wabivuzeho. Yavuze ngo Stella ahaguruka akabaza ikibazo muri James afite ukuntu yahagurutse, sibyo? Ntabwo wahaguruka imbere y'abantu nta muntu ukuzi, ntabwo uri umukuru w'igihugu, ntabwo uri minisita, ntabwo uri inde, kandi nabo iyo bahagurutse mu kintu runaka barivuga. Rero muri James ntabwo abantu bose uriya mukobwa bamuzi, Christella ntabwo abantu bose bamuzi, n'umuhanzi ari umuhanzi arivuga. Rero iyo uhagurutse niyo hari ikintu ugiye kuvugaho uranza ukavuga ukuntu witwa, cyane ko ugiye kubwira hari ababa batakuzi. Noneho rero ikintu Scovi yakoze yabaye nk'umukebura, ariko amukebura mu buryo bubi, umwana abyakira mu buryo bubi biranamukomeretsa. Ariko kuba kariya kantu yaragakoze njye ntabwo nabifashe nko kumukasa, ahubwo yaramukosoye, ahubwo uburyo yamukosoyemo ntabwo Christella yabwakiriye neza, ariko biriya byari ukumukosora. Ibyo rero Kasuku yavuzeho ngo Christella yagombaga guhaguruka akivuga ati njye nitwa Christella nari mfite ikibazo, akabona kumubaza. Rero Scovi ikintu yaramubwiye ati rero mbere kugira ngo mbaze banza twibwire, kandi birumvikana ntabanza bibwire nyine ko ntabwo twese tumuzi, banza ubivuge, uvuge icyo ushaka kuvuga nyine, icyo kirarangira. Noneho Kasuku rero nawe afite akantu kameze nk'ihungabana, nimba abantu bose bagiranye ikibazo avuga ku bintu bijyanye no kwiga, ibintu bijyanye n'amashuri, ago mbona ko nyine biriya byo kwiga gusa wari uri kutugira inama professor, ko bari professor si biri kuri we, nta nyungu twe nta kintu dufatamo, sibyo? Rero kuba umuntu mwamufitanye ikibazo nta hantu bihuriye n'amashuri. Nimba umuntu mwarashwanye n'amashuri biratandukanye, ari ibyo ngibyo ntabwo ntekereza ko abantu biga nta makosa bajya bakora ibintu bisa neza, nta muntu udakosa, waba warize waba utarize, icyo cyo tugishyireho umucyo, nta muntu udakosa. Ikindi rero navuga kuri Kasuku, gusa hari igihe nyine uba ufitanye beef n'umuntu noneho ugashaka kumubabaza, muri uko kumubabaza kubera ko hari akantu nyine ufite kihungabana, akaba ariko buri gihe ukoresha bitewe n'uko uwo muntu umuzi, ukaba uzi ko wenda atize, sinzi, ntabwo nzi impamvu icyo kintu nyine akunda kugikoresha ku bantu bose bagiranye ikibazo. Umuntu wese bagiranye ikibazo, kuko na Jack yabivuzeho avuga ko nawe yamuvuzeho, ariko nimba ibyo bavuga ari byo murababazwa n'izizi. Nimba umuntu avuze ngo ntabwo nize ntarize, ntabwo njye numva ikibazo kirimo aho ngaho, ari kuvuga ukuri nyine ntabwo twize. Ibintu byambabaza nk'ubu umuntu ambwiye ngo mfite utwiso dutoya byambabaza, si duto se? Ni duto pe. Noneho nk'uku nguku twabyimbye kubera ko nafunganye, ubu noneho biba byahumiye ku mirari. Umuntu avuze ko ndi inzobe kuko ibi bintu byambabaza, cyangwa avuze ngo ndabyibushye kandi mbizi ko mbyibushye. Okay, hari ibintu nyine umuntu avuga agamije nyine kukubabaza ariko ari ukuri, sibyo? Ubu ngubu ababazwe nuko ngo yafunzwe. Nimba yarafunzwe nibyo ko buriya nta n'umuntu buriya usibye Uwiteka wenyine ushobora kwirindira, nta muntu n'umwe utafungwa, waba urengana waba utarengana, umuntu wese yafungwa. Rero professor yagiriye inama Kasuku na Mama Rwagasabo, arababwira ngo ibibazo byabo bagakwiye kwicara bakabiganira bakabikemura, pana kubizana kuri social media. Ubwo rero njyewe ikintu numvamo, ibicare nyine ibibazo bafitanye babikemure birangire, cyane ko Mama Rwagasabo n'umuntu twubaha dufata icyitegererezo. Rero guhora buri gihe twumva ari mu majwi ngaho Rugagi